Ariko ndangije kujya narangiza nkatekereza cyane ra. Byo nari ntekereje byo ndabyumvise, ariko Nyirangarama ni umugore wa Sina Gerard cyangwa uko ni nyina, ni mama we, ni nyina, ariko biri kuza guhura. Nyirangarama, Sina Gerard cyangwa nyina, ako se yaba ari umuhungu we ra? Oh, kambe ngiye nimubona amakuru muzambwire. Kambe subiyeyo mwa, kanongere nje kwetaka. Gosha. Narende kugira ngo ubwire. Inzira irageze umuntu ahandi bari kurwanira ajya nerera. Muri Israel niyo nzira irangeze ko narengeze hano i Musanze mu mayira. Harimo n'ibitari sha. Narengeze mu gitari mbwira inzira irangeze muri Israel. Naciye zapanye. Bwira bibi. Yewe. Uzambwire na Jeannette ko nageze muri Israel sha. Na data uzamubwire. Burebure tumbwire inzira yondetsemo ntacyo. Sawa, niba ari izo ndege zo ndazifite. Hari ndege y'igipupe nari mfite iranjyana. Iranjyana indege y'igipupe mfite sha. Sawa sawa. Ubwo urakomeza umvugishe. Ariko dore niyo ntawe yajyana umuntu nkabuze abantu kwa muganga, nari ngeze hamwe n'ibitaro. Na dorari irajyana umuntu ikangeza muri Israel aho bari kurwanira naje. Nshaka kuja gufata y'ibyuma, ziriya ndege ziri guhanuka ziri guta ibyuma, nshaka kuja kubiyora sha. Icyuma kigeze kuri 300. Ikiro cy'icyuma ni 300 sha. Oya na 400 bagampaye nagafata da. Na 400 bagampaye nagafata. Sawa sawa, nimbunda nzayizana. N'igifaru ndakizana humura. Hanurira igitari ndebe ko. Nene nategereza kumuhana kandi kazaga imvura ihise kuko atigeze kaza. Nuko kazaga imvura ihise kitwa ajya ni umuhanamana umuhanura ibiti kakandi kazaga imvura ihise unagategereje bikanga waritwara hari icora ariko zubona ibyo natwaye ibirayi bya Rufonsi we yatereza abanyonzi babiri yarayibona njye naramenye igare karigena aribereyemo gakintu we ariko rubanda rukamenya gutwarara. Bengu nta uri inyuma.